Igitondo cyiza abakunzi b'amakuru y'ahandi. Sinshaka kurya ibiryo bigaze. Iyi nkuru tuyibwirwa n'umugore witwa Sadie Mackenzie w'imyaka 63 utuye mu gihugu cya Belize. Iyi nkuru kandi yasomwe kuwa 17 Gashyantare 2018 mu ishuri ryo ku Isabato. Njyewe ugiye kuyibasomera ni Yvonne Mushimiyimana cyangwa se Sister Yvonne. Mbere yuko dusoma inkuru yacu, reka tubanze tumenye igihugu cya Belize. Hafi 1/2 cy'abaturage bo mu gihugu cya Belize bavuga indimi ebyiri, Icyongereza n'Igikereole. Umugabane muto niwe ushobora kuvuga indimi nyinshi. Ubukungu bw'igihugu cya Belize bugizwe na peteroli bohereza mu bindi bihugu. Kohereza peteroli hanze hamwe n'ibindi bicuruzwa byo mu buhinzi nk'isukari n'ibitoki n'ubukerarugendo nabwo burimo gukura bwangu. Reka dutangire inkuru yacu ivuga ngo sinshaka kurya ibiryo bigaze. Sadie Mackenzie yarababajwe n'icyo umugabo we Marcus azavuga ubwo yari kuzamenya ko umugore we yashakaga kubatizwa mu materaniro y'ivugabutumwa yabereye mu gihugu cya Belize. Buri joro yajyaga muri ayo materaniro, ariko umugabo we Marcus we yari yaranze kujyayo. Yari azi ko atabasha gukunda icyemezo cye kubera ko byashakaga kuvuga ko yagombaga guhagarika kujya mu tubyiniro, kunywa inzoga no kujyana nawe mu bitaramo. Sadie yageze ku munsi wa 5 ataragira uwo abwira iby'umugambi we. Mu minsi 2 mbere y'umubatizo we niho yavuze iryo banga. Yari azi igihe agomba kubitangaza. Iteka Marcus yaramburaga amaboko ye amaze kugera ku buriri, umugore we Sadie akamuryama mu maboko. Sadie yategerezaga ko yumva aryamye neza mu maboko ye mbere yo kugira icyo avuga. Yamubwiye yitonze ati, ku Isabato nzabatizwa. Ako kanya Marcus yaretse kurambura amaboko, maze mu maso hijimishwa n'uburakari. Yaramubwiye ati, niba wiyemeje kubatizwa nzagutana igendere, ubwo uzajya kubana n'Abadiventiste. Sadie yamuteze amatwi aramubwira ati, nundeka Imana izantunga kandi nzabaho neza ntari kumwe nawe. Marcus nta rindi jambo yingiye kuvuga, ahubwo yarahindukiye ahita asinzira. Bukeye bwaho Marcus yatangiye kwibaza ibyo bigeragezo byo kubana n'umugore w'Umudiventiste. Yaramubwiye ati, sinshaka kurya ibiryo bigaze ku Isabato. Rwose sinshaka kurya ibyo kurya biba byatetswe ku munsi wa 6. Sadie yaramubwiye ati, niba udashaka ibyo kurya bigaze nzagutekera ibyo kurya bitagaga. Icyo gisubizo nticyamunyuze, ahubwo yamubwiye ko nakomeza kwitwara atyo azajya amukubita aho amubonye hose. Sadie yagize ubwoba maze asaba abantu bo mu materaniro y'ivugabutumwa mu Mavuna ngo bamusabire, kandi yanasabye Imana ngo imurinde. Ubwo yavaga ku mubatizo w'umunsi w'Isabato, umugabo we Marcus ntiyari ahari, ariko umutima we watangiye gutera ubwo yinjiraga mu nzu yiteguye gukubitwa. Marcus yaramuhobeye amubwira ati, ubu noneho uri umugore mushya. Yongeye ati, mu kubaho kwanjye sinzigera nkandagira mu rusengero rw'Abadiventiste. Sadie yaramusubije ati, ayo ni amahitamo yawe. Imana iha buri muntu wese umudendezo wo guhitamo, ariko hari igihe kizagera ukasanga aho umuhanda uherera. Icyo gihe ntuzamvebe kuko nta gihe ntakweretse inzira y'ukuri. Nyuma y'umubatizo wa Sadie, ubuzima bwakomeje kugenda nk'uko bisanzwe, uretse ko Marcus yakomeje kujya yinubira ibyo kurya byatetswe ku munsi w'Isabato. Yashakaga ko Sadie amutekera ku munsi w'Isabato kuko yahoraga amubwira ko amusuzugura. Guhera ubwo yanze ibyo kurya amutekera, akajya ajya kurya mu kabari kari hafi y'urusengero rw'Abadiventiste. Ndetse ubwo babaga barimo basenga, nawe yabaga ari mu kabari yinywera inzoga. Banasohoka akajya kuramutsa umugore we Sadie amunukira umwuka w'inzoga. Sadie yasabaga Imana ngo ikabakabe ku mutima w'umugabo we. Yatangiye kujya amuterera ipasi, imyenda ye myiza, kugira ngo abone iyo azajyana mu rusengero. Umunsi umwe ubwo hari ku munsi wa 3, Marcus yamwemereye ko bazajyana gusenga. Bukeye bwaho ku munsi w'Isabato, nyamara iryo joro
yagiye mu kabari ajya no muri filimi. Nyuma yaho gato amaze kugaruka imuhira, igishyitsi gikomeye cyategesheje inzu yabo. Marcus yagize ubwoba maze yikubita hasi. Yatakiye Imana ati, Mana, nkiza ubugingo, nkiriza ubugingo, kandi umpa amahirwe ya kabiri. Sadi yabwiye umugabo we ati, nk'uko nta muntu n'umwe uba uzi ko igishyitsi kigiye kuza, na Yesu nawe niko azaza. Ntugomba kubura kumwitegura. Inzu yakomeje gutegeswa n'igishyitsi, kandi Marcus nawe niko yakomeje kuvuza induru icyo gihe cyose. Umuturanyi nawe yamuboneye mu idirishya ari we mu nzu ataka. Ubwo igishyitsi cyarekeragaho gutegeka inzu, Marcus yatangiye kugira ibindi bitekerezo. Aravuga ati, sinzajya gusenga kubera ko abantu bavuga ko nazanywe gusenga n'igishyitsi. Sadi yaramubwiye ati, ntuzite ku cyo abantu bavuga. Abantu benshi ntibazajya mu ijuru kubera ko bahangayikishwa n'icyo abantu bavuga. Marcus ntiyabyitayeho, ahubwo yagiye gusenga. Nyuma y'igihe gito, mu mudugudu wabo habaye amateraniro y'ivugabutumwa, kandi Sadi yararitse umugabo we kuzayajyamo. Aho kuyajyamo yagiye kwinywera. Iri joro rya kabiri nabwo yari yagiye kongera kunywa. Mu ijoro rya gatatu, Sadi yaramubwiye ati, nujyana n'inshuti zawe aho kujyana nanjye, bizaba bisobanuye ko bakunda kurusha uko nkunda. Niba ari cyo cyemezo wafashe, ushobora kwigumanira nabo. Marcus yagiye muri ayo materaniro, maze bahamagaye abashaka kwitanga, Marcus ajyayo. Sadi yahagaze yumva ko umugabo we atazemera kubatizwa, kugeza ubwo yamwiboneye avuye mu mazi. Sadi yaravuze ati, nararize, numvaga ndashobora kubyemera. Sadi na Marcus babaye abayobozi b'itorero b'indahemuka mu gihugu cya Belize. Sadi ubu afite imyaka 63 kandi amaze gukoresha amateraniro y'ivugabutumwa 6. Kandi muri ayo mabona habonetse abantu 50 babatizwa. Abandi nabo barenga 100 bamaze kwinjira mu itorero bazanywe na Sadi na Marcus. Umugabane w'amaturo y'isabato ya 13 y'umwaka wa 2015 wagiye kubaka inkambi y'aho itorero ry'Abadivantisite rishobora gukorera amateraniro y'ivugabutumwa ya buri gihe mu gihugu cya Belize. Tubashimiye amaturo yanyu y'ivugabutumwa. Mugire umunsi mwiza.